Dufitanye gahunda y'ubukwe njye nawe. Ubukwe wowe nanjye? Aho nzamubonera. Hello, njyewe umukobwa urangije kaminuza mfitanye ubukwe nawe? Wowe? Reka nkubwire, reka nkubwire. Ntununge urutoki. Nakurihiye kaminuza mu mafaranga yanjye. Wandihiraga nk'uwambyaye se? Nite ngo Wari warambyaye? Wandihiraga warambyaye? Uziko bya bintu bibaye sérieux? Uziko bya bintu bibaye sérieux? Ndakubaza, undihirira warambyaye? Ahubwo se niba ntarakubyaye? Akira invitation. Ngo? Akira invitation wowe. Uzashake n'abandi urihirira niba ushaka gukomeza. Iyo ngiyo ni iy'ubukwe bwanjye. Ntabwo njye nawe tugifitanye ubutwe, kandi umbabarire pe, ntabwo byakunda kuko ntabwo ukiri kuri level yanjye. Amafaranga nyine waranyishyuriye, ariko of course ngomba kugendana n'abari kuri level yanjye. Ntabwo wowe ukiri kuri level yanjye. Uribuka mbere na mbere tugihura ukuntu wasaga? Uribuka ko nabwirirwaga nkaburara kugira ngo nkwiteho? Ibyo se birandeba? Uribuka ibyo nakoze byose ngatandukana n'iwacu kugira ngo nguhe agaciro? Uribuka ukuntu njyewe barumuna banjye babwirwaga bakaburara kugira ngo Ugire inama, zabane nawe? Subiza ibihe inyuma Reka wongere nkubwire rero. ubigarure. Reka nkubwire. Subiza ibihe inyuma wongere ubigarure, mwana. Nta gihe mfite cyo gutanga. Nakubwiye. Nuko umbwiye. Njye imwe n'imiryango. Mbo uzi ukuntu bimeze, uzi ukuntu bimeze, uzi ukuntu bimeze. Mu Gakinjiro akanyundo ni 8000, niba yarenze baranca 10. Uzi ukuntu bimeze, uzi ukuntu bimeze, uzi ukuntu bimeze, uzi ukuntu bigiye kugenda. Allô Christian, allô Christian, umva, hari ahantu wahita umbonera umugozi muremure wa metero nk'6 ugahita uwunzanira hano, ko hari akantu bashaka kwimanikira mu cyumba. Hanyuma nagira ngo unyure no mu Gakinjiro ngure akanyundo, ubundi uze undebe, mfite gahunda yihutirwa. Hagarika iyo telefone. Ibyo wavugaga byose nabyumvise. Nsete. Hagarika iyo telefone, ibyo wavugaga byose nabyumvise. Ariko telefone ni iyanjye. Umugozi ni uw'iki? Inyundo ni iy'iki? Eh? Inyundo ni iy'iki? Byose birakureba. Ibyo birakureba. Kare wanciyeho. Ndakureba, mbona ukuntu umeze, ndavuga ngo ndaza kuza, ariko ibyo uvugiye hariya nabyumvise. None si ibyo birakureba? Urashaka kwiyahura kubera iki? Ngo? Urashaka kwiyahura? Ayo magambo si yakuye? Ayo magambo Umva. yakuye Umva. ku Umva. nawe. Umva, umva. Ndashaka ko tuvugana ibintu bibiri gusa. Yego. Warambyaye, ariko ntabwo nshinzwe. Ushinzwe ubuzima bwawe. Ndavuze ngo ceceka njyewe mvuge. Warambyaye, ariko aka kanya ntabwo nshinzwe. Uzi ko usigaye Umva. ko warahindutse? Umva. Ubwo uzi ibintu bibaye? Iyi ni invitation y'ubukwe, iyi ni invitation y'ubukwe bwa Jamila. Ego, wa mukobwa w'inshuti yawe. Arambwiye ngo ntabwo. Hanyuma nimba uriya mukobwa akwanze, nicyo cyatuma wahinduka ugashaka kwiyahura? Mbwira, ubuzima burangiriye ahangaha kubera ko uriya mukobwa akwanze? Abakobwa n'umwe hano mu Rwanda, haba no mu bihugu byinshi n'ubu. Ubu se ubu se invitation nohereje, Invitation wohereje. amafaranga y'abantu, ama avance nagiye ntanga, sinize kubera ko yagombaga kujya ku ishuri, barumuna banjye ntibagiye kwiga kubera ko yagombaga kujya ku ishuri, nta kintu na kimwe nigeze nimarira mu buzima kubera uriya mukobwa. Ushaka kunsobanura yuko aka kanya ndi ku isi maze iki? Okay, ndimo ndakumva. Ushaka kunsobanura yuko kuri iyi si ndiho mamaze iki? Ndimo ndakumva, uhuye n'ikibazo kandi cyumvikana, ariko se solution ni ukwiyahura? Ninde ukubwiye ko ngiye kwiyahura? No, umugozi uri gutumiza n'inyundo n'ibyo. Ninde ukubwiye ko ngiye kwiyahura? Wize ibitajyanye n'ibyo bintu. Ninde ukubwiye ko ngiye kwiyahura? Nukuri kumbwira gutya ndabona wihaze. Uzi n'ikindi? Ubundi wajya kumbwira gutyo, njyewe mama wawe, wajya kumbwira gutyo? Mama, kugira ngo utababara, kandi urabizi ndagukunda, sinakubabaza. Cyane, nanjye ndagukunda, Mfite urabizi. igitekerezo cyiza. Ndumva ntameze neza. Reka nze Oya. Oya humura, mama Mbere nta y'uko kibazo. umbwira, reka umva. Humura nta kibazo, Oya. Kuri kw'Imana yo mu ijuru mama, nindamuka njya nkoze ikintu kibi Mubwire uzabimbaza. Genda ubimenye. Wambabariye nkagenda. Oya. None ndavuze ngo ndekure. Ntabwo nkurekura. Ngo? Ntabwo nkurekura. Mama singira. Ndabarira, ndakurekura, ndakurekura, ndakurekura. Oya. Mama njye reka nkubwire. Reka nkubwire. Mama njye Ndakurekura kuko wajya kunyumva.